Ibihe byiza cyane kuri mwebwe mwese mukomeje kugenda mubara natwe mu makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Mbasuje mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane cyane abakunze umupira w'amaguru mu Rwanda, by'umwihariko nanone bagakunda ekipe ya APR Football Club muri Rusange. Murabyibuka umukino uheruka ekipe ya APR Football Club yakiniye umukino wayo kuri Stade Amahoro, akaba ari umukino wa mbere wari wakiniye mu mikino ibiri officiel, imikino y'amakompetisiyo azwi cyane birumvikana kuko mu mikino ibanza hari hakiniweho umukino wo gufungura Stade Amahoro kuyireba, ndetse akinirwa n'undi wo kuyifungura ku mugaragaro ngira ngo habaye inauguration trophy. Ubwo hari umukino wa mbere wari wabaye bari gusuzuma uko Stade Amahoro imeze. Kugeza kuri ubu ngubu APR Football Club izahakira ekipe ya Pyramids Football Club. Ku makuru ahari aravuga ko ekipe ya Pyramide yamaze kuba yohereza abantu bane hano mu Rwanda kugira ngo baze barebe imikorere n'imigirire ya ekipe ya APR Football Club mu bice bigiye bitandukanye byose kugira ngo ibe yabasha kuyitsinda, kuko na Pyramids Football Club nayo yabonye ko amazi atakiri yayandi. Ngo ikaze rero nkandira subscribe ikindi tugiye kuba tugarukaho. Ese umukino wa Pyramide birashoboka ko nyakuwa Perezida wa Repubulika yawinjiramo? Ni ikibazo ngomba kukubaza kandi nawe ukaza kukinsubiza muri commentaire. Ni nyuma yuko hagaragaye ikibazo muri Stade Amahoro bikaba bisaba ko hitabazwa noneho ijambo rya nyakuwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kugira ngo ibintu bize kuba byajya mu buryo 5-5. Nitwa Janvier Mukama, kanda subscribe kuri Talent TV Show ibintu byose bijye bigenda neza ndetse bibe ari amahoro cyane kubadukurikira, ndetse namwe mubana natwe mujye mumenya byinshi bitandukanye kuri mwebwe bashya mugeze kuri Talent TV Show. Kandi subscribe kugira ngo utagicikwa n'amakuru menshi aba agezweho kabisa. Nkwayikaze rero mu buryo burambuye tugiye kurebera hamwe kino kiganiro. Nizera ko ari ikiganiro namwe muza kugiramo uruhare mutanga ibitekerezo muri commentaire muri Rusange. Katunyarukire mu bijyanye n'uyu mukino n'ubundi wa Pyramid Football Club na ekipe ya APR, aho arimo byinshi bitandukanye. Amakuru yo ni menshi cyane ari kuvugwa muri nyamukandagira cyane cyane ku bijyanye n'ikibuga cya Stade Amahoro izakiniraho muri Rusange kino na ekipe ya Pyramids Football Club. Mu ntangiriro za Nyakanga 2024 nibwo Abanyarwanda batashye ku mugaragaro Stade ya Amahoro nshya yavuguruwe igashyirwa ku rwego mpuzamahanga. Ni stade imaze kuberamo ibikorwa binini inshuro eshanu, harimo umukino wa mbere wo kuyisuzuma, umuhango wo kuyifungura, umunsi mukuru wo kwibohora, ndetse n'umuhango wo kurahira kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, ndetse n'umukino wa APR Football Club na ekipe ya Azam Football Club. Ibi byose byari bihagije kugira ngo bigaragare neza koko niba iyo stade iri ku rwego rwo hejuru rushobora kwakira ibikorwa biremereye niyo byaba mu gihe cyegeranye muri Rusange kabisa. Byahise kandi bisigira isomo abashinzwe kuyicunga no gukomeza kuyibungabunga kugira ngo izarambe, cyane ko hari umushinga munini wari utegerejwe n'Abanyarwanda. Ikibazo cy'ubwatsi bwangiritse imburagihe, ibyo ngibyo tugiye kubiva imuzini muzingo. Abakurikiye umukino wa APR Football Club na Azam ari nawo wa mbere mpuzamahanga wakiniwe kuri iki kibuga, babonye ko ikibuga cyangiritse ku buryo bugaragarira buri wese. Umwe mu bo twaganiriye usobanukiye uko iki kibazo giteye yatugaragarije ko muri make icyatumye ikibazo kibaho ari ibyaberemo byatumye ubwatsi buruhuka muri Rusange, bitatumye ubwatsi buruhuka. Yagize ati "Buriya bwatsi bwubakiwe umupira w'amaguru, iyo ukoreyeho ibindi bikorwa byinshi mu gihe gito ntubuhe umwanya uhagije ngo buruhuke burangire cyangwa se niyo utabwiteho muri icyo gihe nabwo burangirika. Urabona habereyemo ibirori by'umunsi wo kwibohora, nyuma haberamo ibirori byo kurahira. Ni icyo gihe rero ni kuriya bigenda, ntabwo ari igitangaza ko ubwatsi bwakangirika." Yakomeje asobanura ko nubwo bimeze bityo haguzwe ikintu gishobora kurinda pitch over cyakoreshejwe mu muhango wo kurahira. Ati "Iyo iboneka mbere ntabwo byari kuba byarabaye, gusa akuriye buriya ni isomo ryabonetse ku buryo ubwatsi bukwiriye kwitabwaho. Byahaye abantu amaso somo y'imiti bagomba kuvanga babwitaho n'ibindi bitandukanye kugira ngo ubwatsi bwa Stade Amahoro bwongere busubirane neza. Bisaba nibura iminsi 30 hari ahantu hasa na kakisi itaka, kuko ikibuga kiba kigizwe na 70% bya tapi, noneho hakabamo umucanga. Uriya ni umucanga ari nawo ubwatsi buba abuteyemo muri Rusange. Ikindi kigiye kwiyongeramo ni kamera yo ku mugozi, cyitwa spider camera
hirashyirwa amo muri rusange abakurikirana imikino mpuzamahanga cyangwa se imikino ku mugabane w'Uburayi bakunze kubona kamera iba iri hejuru y'ikibuga ikunze kuba iri kugendera ku migozi ifasha gutembera ndetse no gufata impande ezo za stade izwi nka spider camera stade amahoro ni nk'imwe muzikomeye muri Afrika kandi yemewe n'ishyamwe ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA izaba ifite iyi kamera nk'uko byatangajwe kuva uyu mushinga watangira gusa yatashwe iyi kamera itarashyiramo itarashyirwamo amakuru yizewe ahari nuko iyi kamera izaba iri mu Rwanda mu minsi mike kandi gatangira gukoreshwa cyane ko ibikoresho bigenda nayo biri gutunganyizwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda umwe mu bazi ibyayo yagize ati spider camera iri gukorwa n'uruganda rw'Iburayi igashyirwamo uyishyiramo bigendeye ku ngano ya stade kamera ubwayo iba ihari ariko iriya migozi ni mashini yitwara byo bikorwa hagendewe ku ngano ya stade mu mezi make iyi kamera izaba yashyizwe muri stade ikindi cyagaragaye kuri stade amahoro ni amajwi adasohoka neza muri stade amahoro amajwi yayo mu bikorwa byabereye muri stade ntiyasohokaga neza ku buryo butuma buri wese uyirimo yumva neza ibiri kwivugirwamo cyane nk'ibirori by'iminsi mikuru ubundi amajwi yakoreshejwe muri stade ntabwo ari nya ayayo bwite kuko ayakoreshejwe mu birori ari ibyanyu ari ay'ibyuma byashatswe ku bantu n'ubundi basanzwe batanga serivisi z'amajwi abu ayu bakanwe na stade amahoro agenewe ibikorwa bya siporo nko gutanga amatangazo mato n'ibindi ntiwayakiniraho imiziki n'ibindi yubatswe cyangwa se yubatse mu rwego rwo gufasha ibikorwa bya siporo harabura imitsi itageze kuri 15 stade amahoro ikongera ikaberamo umukino ukomeye ugomba guhuza ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi na Nigeria mu mukino wo gushaka icyo gikombe cy'Afrika cya 2025 muri Rusange akaba ari imikino iteganyijwe kubera hano mu Rwanda akaba ari imikino buri munyarwanda wese ategereje kureba ekipe y'igihugu Amavubi ko yazakitwa neza na cyane ko ubu ngubu hari icyizere kigaragara ko ekipe y'igihugu Amavubi ishobora kuba yajya mu gikombe cya Afrika noneho bigaragara ko bishoboka bigendanye na performance ekipe y'igihugu Amavubi imaze kugaragaza mu mikino iheruka cyane cyane nko gushaka itike gikombe cy'isi Amavubi yitwaye neza cyane nago yitwaye nabi birumvikana ko nyine ni ibintu bigaragara neza bigaragarira buri muntu wese ko ekipe y'igihugu Amavubi hari direction ifite ari direction ari kwerekezamo cyane cyane ku ngoma y'umutoza Trostin Frank Spiesler uyu mudage wavuye muri Nepal aje gutoza ekipe y'igihugu Amavubi birumvikana Amavubi agomba kwitegura Nigeria bagomba guhatana kuri 10 kandebe bagomba guhatana ejo bundi muri uku kwa 9 ni ku itariki 10 ya ni ku itariki 10 uko Amavubi azakina na Libya ku itariki 9 muri Tripoli niba batazakinira Benghazi ariko Amavubi agomba gukina muri stade amahoro ibyo byose byashyizwe memo na ekipe ya APR kuri 14 ekipe ya APR Football Club iraba yamanutse mu kibuga yakira ekipe ya Pyramids Football Club ku isaha y'isaa 12 kuri no stade amahoro ese kubera ikibi byose bije nyuma y'ibi byose ese kuki imbere yabyo mbere yuko APR akina ekipe ya Azam Football Club bitigeze bivugwa cyane cyane izi za spider camera ndetse karibwo nahanagaragaye ko ikibazo ari cyo bwatsi byinshi bakavuga bati ese buri muntu wese azajya arindira His Excellency Paul Kagame kugira ngo arindire kuza arindire ko barindire ko umusaza byinjiramo ngira ngo kuri match ya Lyon Sport benshi muyizi benshi bayita gasenyi gaki amazina yayo marabiza arayo bita igikona arayo bagira gute ariko ni gasenyi kari gasenyi nabo bararyemera cyane ni izina biswe n'umwami ni umwami wari bisera niba nibuka neza no umwami ngira ngo wabise gasenyi ntago ari izina ry'umufanarize yituye kuri yapfuye kuri izina gutyo gusa tu ni gasenyi abantu babimenye match ya Lyon Sport ni yari yakinye n'amagaju ejo bundi match yari saa 12 kuri Kigali Press Stadium umujyi wa Kigali utangaza ko nta moteri hari yo gucana amatara ya stade ya Kigali Press Stadium umusaza agikoramo avuga ati ibingibi ntago byagakwiye kuba ari ubu ngubu bigaragaye byagakwiye kuba byararangiye cyose cyagakwiye kuba cyarakemutse niba muzi ko stade ikoreshwa mu gitondo bwakiye umujyi wa Kigali uvuga ko habonetse moteri yo kwifashishwa ibyo byose byarabaye ese kuki match ya APR izo spider camera zitagaragayemo
ese ku bwatsi byagaragaye ko ujaje ese byaba byara ari bifabrikano no ibyo ngibyo nibyo namwe mugomba gutegeza mukama ibitekerezo so twinjira kuri match ya pyramid turayitangira vuba vuba cyane APR yasezeye azama abantu batabibona ndetse APR football club kunturo ya kabiri yikurikiranya muri campaign ya Champions League igiye gukina na equipe ya Pyramids Football Club mu ijonjora rya kabiri umwaka ushize w'imikino APR Football Club yasezeye Gadid ko muri Somalia itsinze bitego aggregate itego bitatu kuri kimwe mu mikino ibiri cyangwa umukino ubanza APR yanganyije na Gadid igitego kimwe kuri kimwe umukino wo kwishyura APR itsinze ibitego bibiri kubusa APR atomboye Pyramids mu mukino wakurikiye umukino ubanza banganyiriza ubusa kubusa i Kigali umukino wo kwishyura APR igeze mu Misiri kuri stade yitwa 30 z'ukwa gatandatu stadium itsindwa ibitego bitandatu kuri kimwe harimo ibitego ngira ngo bine byatsindwe n'uwitwa Mustafa Fati Mohamed Chibi na watsinda ikindi undi watsinda cya ya gatandatu nine ntago ndi kubibuka icyapa cyari cyatsindwe na Victor Mbamacu Kwemeka Pyramids nyuma yo kubona APR Football Club isezereye Azam Azam yaragiye ku isoko ryo mu Misiri cyangwa se kakuramo abakinnyi ba Shekinah Diakite bavuye muri Serie muri Belouizdad ba Mamadou Samake sinzi ba Mamadou Samake bamukuye bafite Djibril Sira bakuye muri Raja Casablanca ramaze imigiye so Pyramids yabonye ko amazi atakiri ya yandi APR y'ubu ngubu atari APR ya last season ya Thierry Christophe Frogeri Padiri nize ko turi kujyana ibyo byose byatumye ku makuru ahari ari gusakara no mu gihugu cy'u Rwanda amakuru aravuga ko ekipi ya Pyramids yohereje abantu bane mu Rwanda kugira ngo baze bategure babe bategure ibintu byabo bwite murabizi ra ekipe yaje muri private jet itizi kodesha imodoka nini yani Kigali cyari ibirango byayo ya ekipi ikize iri Mike nyabone ekipe ya gatatu ikize ku mugabane Afrika nyuma ya Mamelodi Sundowns na Ahera njango Pyramids ni ekipe ya gatatu ikize kwereza abo bantu maybe bikanga marozi ntabwo ngi najya mu mubeshye bari abarabu akenshi ibyo bahurira nabyo muri Tanzania nubona ekipe yo muri Tanzania igeze mu misi cyangwa se igeze mu barabu igakubita ako yaba iri Tanzania ikabiri kurasa umuntu nta kintu yikanga jyumenya ko system Azam yakoresheje kuri equipe APR Football Club ya 442 system Simba Sports Club yakoresheje kuri equipe APR Football Club muri Simba de ya 442 nizo bakoresheje bakagutimbura kugira ngo barakomeye naga ibintu bibaho niba ukomeye gutusura bakagudiaza Simba giye muri Botswana ikubitwa na Joanenge Galaxy irakubitwa itsindira hehe Dar es Salaam kuri Benjamin Mkapa Stadium. Ibyo byose Pyramids mu kubyikanga ndetse no kuba amakipe yo mu bihugu bya Afrique Noire yaramaze kumenya neza ko abarabu bamaze kuvumbura ko buri ekipe hano ku mugabane wa Afrika. Cyane cyane munsi y'ubutayu bwa Sahara kugira ngo itsinde umukino hagomba kuzamo Black Magic cyangwa se icyo twita Juju Amarozi. Pyramids yaraje ngo batubabe yazanye abantu bategura ibintu byayo ntago ari ukuneka ekipe APR ko namikino iri gukina ngira ngo nta n'umwarabu wajya ishyorongi kureba imyitozo ko APR kakanyiri mu myitozo gukora imyitozo abakinnyi batamagaye muri ma ekipe national bari mu myitozo kuko muri mu minsi iri imbere harakinwa imikino ya gishuti Pyramids ntago yajya ishyorongi ngo igiye kureba imyitozo ahubwo baraza bakabafashe hoteli bakabareba ibyayo bakareba what's really going on eba ibintu byose akantu kose bakakareba kuko Pyramids nizi zagera mu Rwanda kuri 12 nyirango 12 11 maho ngaho nibwo izagera mu Rwanda kubo bazana private jet muherwe wayo umuyobo muri birayo bye muri rata zunzo umwe za barabo ntaga ari umuherwe ufite amafaranga wango reka dutege Rwanda yatugere mu Rwanda tujyane n'abantu batwaye bavuye guha mu Bushinwa oya ntaga ari uko bagenda bafite uko batwara so iyi match yakaniwe ibyo byose bigomba guhaguruka ubwatsi kuri 14 so ubwatsi buzabwa bwakize no nago bishoboka nago bwakize nago romba match ejo bundi kuri 24 APR isezerera Azamu kandi ubwatsi nka buriya busubirana mu minsi 30 24
ku itariki 10 agomba kuba harimo match ya ekipe ya Nigeria n'ikipe y'Uga Amavubi ugumwe nyuma y'iminsi ne hahita kurikira match ya Perfect Football Game na Pyramide urumva ko style ubwatsi nago bwahita buvuga ngo burasubiranye kandi nabyo ni ibintu bigomba gukorwaho musaza nabivuga bizagenda neza abantu bazahita bamenya ubwenge bwo kuvuga ngo abantu bazibite ku stade uko bikwiye niba hari ahantu yangiritse ko urumva ejo mundi bakumutse okurahira hakoreshejweho iriya pitch ni pitch what kandebe hakoreshejweho iriya pitch pitch cover yakoreshejweho mu munsi wo kurahira ibyo byose byarabaye twarabibonye nabi nta kibazo stade yigeze igira ahubwo umunsi wo kwibohora n'ibindi bitandukanye byagiye bihabera abantu bashinzwe kubungabunga stade amo ntibayibungabunge nibyo byatumye ibyo byose bibaho muri rusange kandi APR Football Club fite icyizere cyane kigomba gutsinda Pyramide APR rero uburyo buhari bwo gutsinda Pyramide ukaba warayisezerera kuko kabigarukeho n'ubundi tuganira abakunze APR mu mpereza ibitekerezo suza nabandi batandukanye baziraheri nabandi ba Auguste kugira ngo usezerere Pyramide uri ekipe yo muri Afrique Noire cyangwa se ekipe yari yo yose kuko ama ekipe Pyramide icyo wo yirinda kwitinya ejo ni katije tcyamatsinda cyangwa murabyibuka yisanze mu itsinda rimo ekipe ya TP Mazembe yisanga mu itsinda ririmo ekipe ya Mamelodi Sundowns irongera ni Mamelodi ni Petro yisanga mu itsinda ririmo na Nwadibo urumva yisanga ni Mamelodi Sundowns nibyo yari mu itsinda rimwe na Mamelodi Sundowns TP Mazembe Nwadibo ya nayo ubwayo bwite Pyramide ndajya nkumenyesha ko ikipe ya Nwadibo ikubise ibitego bitatu muri Mauritania kubusa aribwo birukanaga umutoza Jaime Pacheco wari kwivuzwa na ekipe ya Olympique Marseille so Pyramide ku yitsinde nk'ibitego biri kubusa i Kigali bibiri kubusa ibibonyemo birashoboka kwahitse kuko ejo bundi muvandi mwizere ne twari turi kuganira mbwira ati ngiye Pyramide narayibonye neza ikene ekipe ya nigiye baba akinye ejo bundi mu gikombe cy'igihugu bakanganya igitego kimwe kuri kimwe Pyramide igiye gukina finali yayo ya mbere ikuripe igezamugiye kuri penalty ugomba gukina ekipe ya ZDF ibyo byose rero gukina na Pyramide yitinyuke ne ekipe yango na murabize experience irakonta mw'abantu mwe APR imanyaka imaze kina Champions League n'imyaka Pyramide imaze ntabwo ari ibintu bigwiye guhura bari kuri APR Football Club ifite muri Champions League yaba ejo mundi ntabwo rero mbona ariko za 2023 igera semi final ago mujya mwumva ukuntu abareyo okay kambibasireho gake mujya mwumva ukuntu abareyo bidoga bakavuga bati bagafata nk'inyana ba banyamakuru bavuga ati nitwe twageze mu matsinda bwa mbere mu gihugu cy'u Rwanda ibaz kuni ekipe igera semi finali kimwe cya kabiri itanyuze muri group stages cyo kintu niba mujye mugitekereza mbasaba abakunzi ba APR Football Club mu nkurikiye n'abakunzi ba Rayon mwabashije kunkurikira noneho ndabasabye ntimugaharire ku kintu kijyanye n'amatsinda kuko nubwo mwakinnye mu matsinda ni muragira kimwe cya kabiri muri major tournament nka Champions League ega Confederation Europa League mwabantu undi yageze muri sha nese umuntu azakina Europa azaje mu matsinda Europa League zatayikina rikareka ubuzambwe ngo Real Madrid ngo ntago yabaye qualified muri group stages za Europa yayikinye se undi akina Champions League nugera muri group stages za Champions League nibwo uzarekara undi yageze kimwe cyakaye nayo nizo group stages yarazirenze was one game away to play final abantu majye babyibuka mu nabimenye ba so gutsinda Pyramide kuri ekipe ya APR n'ukwitinyuka nubwo ejo bwo numvise umutoza Darkonovic atangaza ko bitewe n'abakinnyi bagiye kujya muri ekipe y'igihugu ngira ngo APR Football Club yatanze abakinnyi 10 mu ma ekipe y'ibihugu arimo Pavel Nzira agiye muri Congo Brazzaville ndetse n'uwitwa Mamadou Sy agiye mu ekipe y'igihugu ya Mauritania n'abandi ba Claude Dushimimana Olivier Muzungu ba Ruboneka Ramadhan Mugisha Gilbert Byiringiro Kagege Yunusu Claude niyo mugabo namuvuze Kerema bose bagiye muri ekipe y'igihugu Amavubi
ubwo nabo bagiye mu makipe y'igihugu yabo yaba Montana na Congo Brazzaville. Abandi bose bari mu myitozo baramini ba Arion Suane ba Chidiye Bere ba Godino Dibo bande bose ba Ramte ba Baka ba Arsene basigaye batabonye batabonye kora mu makipe y'igihugu bari mu myitozo cyoronge bari gukaza umutsi ikampeni ya Champions League na gari kampeni abantu bagomba kuza gukinamo no na gari kampeni abantu bagomba kuza gukinamo ibintu byose aka kanya nwaye tu yaz in advance Apple Football Club kujya muri group stage zikabita kiri inkuru reka umutoza ariko Novic abanze apurika ibintu bye kurumva arabakinyi bagomba gutandukana nawe barimo aba bapamo bapicu bo bagiye kera erega naba bacu debere bazagenda ntago bazaburaho batizwa mu kwezi kwa mbere cyano no bisokorera cyafunguye bizarangira kuri 30 nejo nibwo bizarangira ubundi Apple kabavuga ati wabiri soko ryararangiye kereka yabaye nako nanikira ryatungura na cyaza squad ya Apple Football Club niriya muri isamubwira arangiye ni ugutegereza niba koko Darko Novic nkuko yabibwiwe n'ubuyobozi ko nakenera umukinnyi muri EPL azamuhabwa yarayo bibwiwe reka tugereze turebe yavuze ko gutegura match ya Pyramide bigiye kumugora bitewe nuko abakinnyi benshi bari mu ekipe y'igihugu ariko azakoresha abari bakina imikino ya gishuti abari muri ekipe y'igihugu azabakora imyitozo nk'abandi batandukanye n'abandi bose ubwo nuko ibintu bye style komeza ugire ibihe byiza wahisemo kunkurikira Imana ikurinde dore mu bintu biganiro byacu bitaturebera mwe byinshi bitandukanye nani makuru aza kubagezweho cyane cyane ko turebera mwe byinshi bitandukanye mu mikino kanda subscribe like share na comment ibyo byose rishobora kugenda bigenda neza nyine twa Janvier Mukama link Instagram yangiri muri description Imana ibarinde.